Alo? Benim. Mezzavitesi amacı. Alo? Limuranyum vaz? Ne kokuyor? Evi mezzavitesi. Ne dinleyin? Ubu ngubu nguhamagaye ndi mu kiganiro kuri Genesis. Ego? Nagira ngo tuganireho gato, hari filime nshya nabonye watangiye gukinamo yitwa Ibyinyo. Bimeze gute iby'iriya filime n'iriya proje muri rusange? Byifashe bite? Ni filime imeze gute? Ikintu njya nkora buriya njyewe ntafite nk'ubukangurambaga cyangwa se inyigisho runaka. Ego? Ni nko gukangura imbaga y'abantu kuko wenda filime yaba ari ndende, abantu babona ibya mbere ntibamenye gahunda ukuntu zizakomeza. Aha. Ibyo ndimo rero ni ugukora filime ifite akamaro. Mesaje yayo imeze gute? Tunyuriremo gato inkuru yayo n'ubwo bukangurambaga wenda ubwari bwo. Ni filime ifite yitwa Ibyinyo. Ntabwo bivuze ko umuntu wese w'umukobwa cyangwa se igitsina gore kizabaho gikura ibyinyo. Ikindi nanone ntabwo bivuze ko umuntu wirukanwe ku kazi azaba umushomeri mpaka. Iyo content ubwo nimba wabyumvise wabyumvise n'ababyumvise babyumvise. Ya muri iyi minsi wenda biragoye kubera guma mu rugo, ese nta nzitizi uri guhura nazo wenda bigatuma abantu batayibona nk'uko wabiteguye? Nabonye warayikiniye iwawe. Ni ukugira ngo bigufashe binakorohereze. Ni nako kuguma mu rugo. Ubundi ni nako kuguma mu rugo. Nta muntu uva iriya wenda ngo aze ngo ngo aje gukina. Oya, ni mu rugo, ni mu rugo, ni abantu dukorana n'abantu tubana mu rugo. Amaji? Yo. Bimeze biteze? Poa, ninde? Ni Christian. No Christian dukorana. Bimeze bite? Ni sawa. Hanyuma se amafi biri kugenda muri lockdown? Uzi? Amafi biri kugenda muri lockdown? None se hari umuntu uzafunga igifu? Ingendo z'indege zizahagarara. Ibintu byose bizahagarara, ariko icyo kurya ntabwo gipfa guhagarara, biri kugenda rwose, ndashima Imana. Okay. Ni we muntu ushobora kuba muri ibi bihe wavumbuye ibintu byinshi byo gukora cyane. Yes, ariko ni nabyo nshishikaza n'urubyiruko, niko bimeze. Kuko nimba mbona akeneye ifi muri lockdown imugeraho, kandi akunda ubugari kubi. Ikindi nimba amafirigo nawe yapfuye, wenda tuvuge y'ibitaro cyangwa se y'abantu runaka bafite ibibazo. Muri afirigo rero ni uko abantu bayipinga cyangwa bayumva uko itari. Firigo ni ikintu gikenerwa cyane. Hari abantu baba bafite uburwayi wenda babikamo imiti, hari imiti ibikwa muri firigo. Hari abantu baba bafite ibyo kurya bibitswe muri firigo kugira bitanapfa. Rero iyo igize ikibazo ntabwo nawe uri kubyumva. Iyo ntabwo umuntu ashobora kuba afite morgue ngo abantu bapfuye ngo tubareke ngo kubera lockdown. Twebwe dukora akazi mu buryo buri nkunda kureba ibintu bishobora kuba biri gukorwa muri ako kanya. Yego. Yes. So rero amafi uyashaka ni 0780 6
0 mirongo itanu na rimwe ubwo ku biciro abe firigo amafi buri wese uko yifite murumvikana wowe hamagara iyo nimero ibindi bito bisobanura bimenya nyuma wa mugani ubwo ubishaka yayumvise na gahunda ni gahunda utayishaka ntayihamagare nta bintu byo kubipanga amubwira ibintu bya bya music cyitwa nimero yayo ariko ntago yo nayivuga kuko urabona muri iyi minsi biragoye kubera guhuza abantu benshi kugira ngo tubataramire ni ikibazo cy'abahanzi bose muri rusange ntibazabiyemereho njyewe rero naravuze ni reka nihangire umurimo mu gihe bigenze gutya byibuze mbe mbona icyo nshyira munsi y'imbavu igufwa ryo mu nda ni ibiryo ni ibiryo sibyo se rero ubwo ngubwo ni ibyo ngibyo byanjye ndi gukora muri iyi minsi amaji yego kagituma se ko kuri telefone ukakiriye ute murame muke nyine mumbonye mu menyo nta guteguza n'ubu nari kuri mwaze kuzana amafi n'ubu wari uvuye kuzana amande menshi ntabwo nkunda kwicara ngomba gushaka amafaranga mu buryo bumwe cyangwa ubundi oya ni gahunda ni gahunda niyo gahunda icy'ingenzi ugifite imbaraga rega hari igihe umuntu azasaza atagikora atagishoboye ubundi mu gihe cyo gushaka amafaranga nibura cyane nzagira wica meze nka fondasi ndi ku gisenge sindahagera uracyari muri fondasi ewa na maji reka tugushimire cyane abantu bari bamaze iminsi batubaza amakuru yawe niyo mpamvu natwe twafashe umwanya uyu munsi turagutungura ati reka tumuhamagare mu mubyiyumvire oya nibyo ni official kandi nta nubwo icyo nabwira urubyiruko nta kazi akazi kose ni akazi byuma ngo mba ngubu ngubu koko ngo ari gucuruza bakaguseka akabivuga ari kurya ya nibyo so urubyiruko twitegeke dukore nayo ndayikora nisohora dutegereje ko inama twumva ikibivamo nahita mbabwira kasongo yuho kandi ubwo wabonye ari indirimbo nshyashya saa sante sana